turabasuhuje banyarwanda namwe banyarwandakazi turabasuhuje mwebwe abanyamuryango b'urwego rw'abubatsi b'ibitemeri z'abanyarwanda none ni kuwa gatatu tariki ya cyenda z'ukwezi kwa cumi na kumwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri tukaba duteraniye muri studio za Radio TV RBB mu kiganiro kiduhuje kuri uyu mugoroba tugira ngo tuganirize abanyarwanda nta yindi ngingo rwose muri kino gihe hari amakuru ashyushye mu karere k'ibiyaga bigari turagira ngo tuganire ku kibazo cy'intambara ibera mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ihuje ingabo z'icyo gihugu zitwa FRDC n'ingabo za RDF M23 tukaba turi kumwe n'abatumire rero muri studio za radio yacu kuri uyu mugoroba nkabagira ngo babanze bibwire abakurikiye ikiganiro tubone kwinjira mu kiganiro nyirizina ijambo ni iryanyu turahera kwa Francois ndagushimiye munyamakuru Ngarama Jean Bosco ndakuramukije kandi ndamukije na bagenzi bacu turimo turi kumwe turi bufatanye iki kiganiro ndamukije abadukurikiye bose abumva ikinyarwanda aho bari hose ndamukije abanyamuryango b'urwego rw'abubatsi b'itemeri huza abanyarwanda mu bihugu baherereyemo ku isi hose mwese ni muhorana mahoro n'ubugingo kandi muri aka kanya nongeye kwihanganisha imiryango y'abakongomani kubera kiriya kibazo cy'intambara gihari kubera ko nk'uko tubizi hari abantu benshi bavuye mu byabo nibihangane rero kandi twizere yuko intambara izarangira vuba ndyubaramutsa rero nkaba nitwa turi ku nkiko Francisco Saveri nkaba ndi mu Burusiya nkaba ndi umuvugizi w'urwego RBB tugire ikiganiro cyiza murakoze turakomeza kwa Deo murakoze Ngarama ku ijambo njye nitwa nk'uko bivuze nkera bifiteho nkaba haranira uburenganzira bwa muntu ntuye mu Busuwisi ndongera gusuhuza abanyarwanda n'abanyarwandakazi badukurikiye n'abumva ururimi rw'ikinyarwanda ndasuhuza abanyekongo kandi mbihanganisha muri iki gihe bamwe barara hanze bakuwe mu byabo ndasuhuza n'abandi bakunda uburenganzira bwa muntu la justice sociale ndizera ko tugira ikiganiro cyiza murakoze bwana Deo turajya kwa Edimo murakoze kuba mumpaye ijambo nanjye ndasuhuza abatwumva ubungubu cyangwa abazatwumva ndifere nitwa Edmond Habiyambere nkaba ndi umujyanama muri RBB nihanganishije abavandimwe bacu b'abakongomani n'ab'abanyarwanda bari muri Congo barara bareba ukwezi bitewe na bagashoza ntambara muri uyu mwaka rwose w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri ntabwo dukeneye ko abantu bagomba kwicana kugira ngo basangire ibyiza Imana yatanze nicyo gituma rero twebwe muri RBB tudashaka kwihanganira ko bagashoza ntambara bakomeza kugenda bavutse abantu amahoro barabimenyereye bambura abantu ibyabo ibingibi bigomba guhagarara iriya ryo yuko dushobora kubana neza kandi niba ukunga Imana yaduhaye tukabugabana neza ntawe ushatse kubyikubira byose murakoze nizere ko turagira ikiganiro cyiza murakoze cyane bwana Edmo njyewe ni Jean Bosco Ngarama uyoboye ibiganiro kuri Radio TV RBB mu kinyarwanda baca umugani ngo umusonga wundi uza umusonga w'umwana wundi uzabuza uwawe gusinzira ni ukuvuga ko akababaro ka mugenzi wawe nawe kagomba kuguhangayikisha kuko ejo nawe bishobora kukugeraho niyo mpamvu rero duteraniye muri iki kiganiro tuganira ku bijyanye n'intambara ziri kubera muri Congo kuko iyo habaye intambara abaturage nibo ba mbere babanza kuhazaharira noneho mu baturage hakazamo aba mbere ni abanyantege nke ndavuga abasaza n'abakecuru
harabana harabagore cyane cyane hakazamo n'abagore baba batwite kandi turabizi mu gihugu uko hameze abo rero nibo ba mbere babanza guhura n'ibibazo bikomeye hashize imyaka myinshi harangwa akajagari mu burasirazuba bwa Kongo akajagari katewe n'ingabo za FPR inkotanyi zitwaga APR muri 1996 ubwo bateraga Zaire ibyabayemo n'ubwicanyi bwakorewemo amaraporo atandukanye y'imiryango mpuzamahanga n'ibihugu bitandukanye yarakozwe kugeza uyu munsi wa none akababitse nta kintu na kimwe kirakorwa bakoze ibyo byaha by'ubwicanyi ndengakamere ko havugwa ko hapfuye abantu barenga miliyoni esheshatu ndetse hakavugwa ko ibyaha byakorewe kuri ubwo butaka biramutse bigejejwe mu nkiko bishobora cyangwa bigomba kwitwa genocide ibyo rero turacyategereje mu mwaka w'ibihumbi 2015 nk'uko bamenyereye guteza akaduruvayo mu gihugu cya Kongo cyangwa Zaire ikiri Zaire n'ubundi iturufu rya Kagame yashatse kurikorera mu gihugu cy'u Burundi ubwo yashatse guhirika perezida Nkurunziza bisozwa yifashishije aburijwemo besa kubitiwe inshuro i Bujumbura kuko kudeta yaburijwemo abari bayiteguye barahunga n'uyu munsi wa none bicaye i Kigali byaje gukurikirwa n'uko yaje kwifashisha impunzi zari mu nkambi z'abarundi n'abana b'insoresore abenshi bagizwe n'abatutsi bari bahungiye muri ku butaka bw'u Rwanda ingabo rero Paul Kagame n'ubuyobozi bwe bwa FPR bifashishije abo bantu ngo bajye guteza akajagari mu Burundi nibwo bashinze uriya mutwe witwa Red Itabara nabwo birabapfubana abenshi rero bagiye bafatwa bagiye batangazwa bikanyuzwa no kubitangaza makuru bitandukanye twarabibonye nuko Red Itabara ihagaze mu majyepfo ya Kivu ni nayo mpamvu oherejweyo ingabo z'u Burundi ngo zijye gufasha Kongo ibyo si ndibubigarukeho cyane ariko ndashaka kwerekana yuko aba Kagame na FPR yiwe babigize nk'igikangisho cyo guteza umutekano muke no kwica abaturage mu karere dutuyemo inyuma y'igihe kirekire rero gishize ku ntambara ziswe CNDP M23 Kagame n'ubundi na FPR bifashishije zimwe mu nkambi z'impunzi z'abanyarwanda bahunze bava muri Kongo bo mu bwoko bw'abatutsi kugira ngo abari bo ashyira imbere bajye guteza akajagari mu gihugu cya Kongo no gukoreshayo intambara z'urudaca ibyo rero bya tuzi byabaye 2008-2009 kuri CNDP 2012 M23 2013 kubitwa inshuro ejo bundi yongeye kuza yambaye undi mwambaro ivuga yuko ishaka ko amasezerano ya Nairobi yakozwe mu bihe byashize ashyirwa mu bikorwa uyu munsi rero ku butaka bwa Kongo amaze amezi atari menshi cyane intambara ari urudaca mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa Kongo aho nyine abo bitwa M23 ariko mu by'ukuri n'abasirikari b'u Rwanda aha bakurikiye ikiganiro batwumve neza cyane ari ibiganiro witwa Ombenya Mohomeza yagiye atanga no kuri za BBC yagiye agaragaza yuko muri abo bose muri izo nkambi z'impunzi ariho havanwamo abasirikari bo mu gisirikare cy'u Rwanda kandi bikaba bibujijwe yuko umuntu w'impunzi w'umunyamahanga yaza kuba umusirikari mu gihugu yahungiyemo kuko si igihugu cyiwe uyu munsi wa none rero abo n'abandi bashyashya bagiye kurukirita nibo bateruye bajyana muri Kongo bitwa ngo M23 ariko mu by'ukuri n'abasirikari b'u Rwanda intambara rero zimaze iminsi zibica muri ino minsi ndagira ngo tubanze duhereze bwana Deo ijambo Deo tuguhaye ijambo ku bijyanye n'urugamba rumaze iminsi rubera mu burasirazuba bwa Kongo cyane cyane duhereye ku ndege z'intambara zagaragajwe ejo bundi na Kongo ndetse zikavogera n'ikirere cy'u Rwanda zigakora ku butaka bw'u Rwanda uyu munsi ejo zikaba zaririwe zivugisha amangambure abantu bo muri M23 ko bahuye n'ibibazo bikomeye cyane ejo ijambo ni iryanyu mwatunyuriramo muri make ya urakoze ngabe makumi ijambo ni impungenge nagiye ngaragaza mu biganiro twagiye tugirana mvuga nti se Kongo iramutse igize imbaraga ziruta iz'u Rwanda byagenda bite ko bishobora kuzateza katastrofe kuko nk'uko mubizi u Rwanda ni kimwe cy'icumi cya Kongo haba muri superficie donc mu butaka ndetse no mu baturage urabona mobilisation y'abasirikare bari gukora ku ningana kimwe cya cumi ni kinini cyane uvuze ni hasi ya kimwe cya cumi
nibyo kuko bavuga ni kimwe cya mirongo icyenda nga kimwe cy'ijana ni kimwe cy'ijana eh kimwe cy'ijana okay urabona mobilisation rero muri iminsi president Kisekedi yakoze kandi yitabiriwe cyane n'abaturage urumva rero abaturage bo bashobora nko gukora ingabo zirenga miliyoni urwanda ntirushobora kubona abasirikare miliyoni rushobora gushyira ku mipaka yarwo cyangwa rushobora kwinjiza muri Kongo ngo bagiye ku Rwanda noneho burya umugabo ntabwo uzi ibintu abitsiwe mu rugo ntabwo uzi uburyo cyangwa ukuntu yakwiteguye urabona bira bintu by'indege umenya na ubwo baratunguwe kuko bari kuvuga ngo ntabwo bari bari kurwana ariko ngo ntabwo bagombye kuzanamo indege iyo uri kurwana n'umuntu azana ibyo afite byose ibyo ashoboye kugira ngo mu Rwanda ibyo biravugwa nande sobanura neza ibyo biravugwa nande numvaga umuvugizi wa M23 numvaga bivuga ariko no mu makuru mu Rwanda harabonaje numva bivuga ntabwo nakurikiye neza ariko nzi ko biri kuvuga urumva rero ibyo nibyo tubonye uyu munsi ntabwo tuzi indege kuno zingana kandi ubu ngubu baragenda basa n'abarwana na M23 none se u Rwanda cyangwa undi muvugizi kuko numvise harya ni kabarebe wavuze ngo killing machine niwe wabivuze se sa kabarebe killing machine n'abantu n'ubundi basanzwe bakora ibintu by'ubusazi kuko ntabwo wavuga killing machine kuko twabonye uburyo yagiye ayikora n'uburyo byagiye bikorwa n'ubusazi ashobora gusara rero nagafata indi ndege akagenda karasa kuri Congo wenda afite imwe Congo ifite 20 izikaza zikararika amasasu mu Rwanda abanyarwanda bazaba bazize iki kuko nahoze nkurikira umuprofeseri wo muri Congo witwa Mbata André ndumva ashobora kuba ahagarariye parloma y'abanyekongo avuga ati muri droit international barayishe nta kuntu ushobora kuba uri igihugu ngo ujye kurwanira ubwoko mu kindi gihugu kuko urumva urumva nkuko wari umaze kubirezima ko bagiye kurwanira ubwoko bw'abatutsi muri muri Congo muri mu Burundi muri Congo nabo bavuga ko barwanira ubwoko bw'abatutsi noneho we yavugaga ati se ko natwe turi abakongomani tujye kurwanira ubwoko bw'abahutu mu Rwanda kandi ko tuzi ko bari discriminate bafite ibibazo bibikomeye nta droit d'expression nta ouverture politique ihari turamutse natwe tuvuze ko tujye kurwanira ubwo bwoko byagenda bite ubundi ibiriya kiriya kibazo kiba kigomba gukemurwa n'imiryango ya ONI ya OUA iri ya se none akabari ikemura ibibazo ntabwo igihugu cyo gishobora gufata imbunda ngo kijye gutera ikindi kubera ibibazo interne bagombye kubirangiza entre kandi nkuko twabivuze mu biganiro byashize abatutsi bari bye représenté muri Congo haba muri parloma haba mu ngabo ndumva ubushize twaravugaga ko ngo bafite abajenerali 30 na bangahe garama abajenerali aba officier supérieur 363 abajenerali bangahe menyeri 36 ahubwo abajenerali menyeri 36 urumva rero abo bantu mu gihugu gifite amoko arenga ijana twebwe dufite amoko 3 gusa ntabwo wavuga ko abo bantu bari discriminate kandi na discrimination ntabwo ari amoko muri 330 330 450 450 la discrimination ntabwo yagombye kuba obje y'intambara uveri ngo ababyeyi abana abasaza barare hanze ntabwo abantu bahuye n'intambara abantu babaye ba déplacés de guerre bakumva ibyo ndi kuvuga kuko intambara hari ibyo mubona barwana ariko abaturage bariya barara hanze badafite icyo barya badafite amazi badafite uburyo bwo kwivuza barahababarira kandi uko bagenda bamara igihe ahantu bari niko bahura n'ibyorezo binyuranye niko bahura n'indwara zitandukanye nabo zibica ubu rero ubu turahangaha kugira ngo dusansibilize baba banyekongo baba banyarwanda kugira ngo iyi option militaire y'intambara ihagarare murakoze
Murakoze cyane Bwana Deo ndagira ngo dukomeze ndatinze cyane tujye kwa François. Bwana François ejo twumvishe ibitero simusiga byakozwe na ziriya ndege Sukhoi 25 zakoreye ku birindiro bitandukanye bya M23 RDF kugeza aho batakaza n'abantu benshi cyane nauze mbona mukanya amashusho umuntu ntabwo twayerekana muri iki kiganiro y'imirambo berekanaga abantu bapfuye ni benshi cyane baregeje urugero mu byukuri nkuko Dewe yaramaze kubivuga umuntu akanibaza atese bariya abantu bari gupfa bazira iki icyo barwanira barakizi kurwana intambara burya ifite impamvu byagiye bibaho kenshi ariko mu myaka tugezemo ntabwo intambara zikiri umuti w'ibibazo cyane cyane yari n'intambara nkuko Dewe yaramaze kubivuga idasobanutse idafite impamvu nyayo yavugaga ikibazo cy'amoko magana iyo ntambara y'ubwoko bumwe nabwo rufite abantu benshi ejo bundi sinzi umuntu numva gatanga ibisobanuro ni bamwe bayobozi ba Kongo avuga ko ubwoko bw'abatutsi muri Kongo aribo bantu bafite imyanya myinshi kandi mu nzego nyinshi z'igihugu yatanze urugero rw'abasirikare bakuru ndavuga legenero mu ngabo za Kongo FARDC bafitemo imyanya bafitemo nta bundi bwoko bujyana n'icya kabiri cyayo kwabonye ko ubushize hari uwigeze avuga mugani nk'uko Dewe yabivuze 30 n'abangahe ariko mu baofisiye bafite muri 330 yumvikane rero mu nzego bavugaga mu nzego z'ubutegetsi bari administration mu kuhereye muri guverinoma muri parloma barabaza yasubirwa n'abandi kumanura usanga mu by'ukuri bafiteyo abantu benshi ku buryo batagombye guhora barwana buri munsi ngo bari gushaka ubundi burenganzira bwiyongera ku bwo bari bafite François wumvishe intambara rero zabaye ejo hagataho akaba zakozwe na FARDC ashize iminsi nabwo mike ingabo za Kenya igihumbi zitangiye koherezwa ku butaka bwa Congo herekanwe n'intwaro perezida abasezera babohereza mu butumwa bahanyire ubutumwa bajyana bigaragara ko bageze muri Congo ejo bundi bavuga ko batangiye kugera ku kibuga cy'indege igoma ejo bikurikiraho ibitero ibi bitero mwebwe mwabifashe gute bwana François urakoze bwana Ngarama nibyo na banza kongera mu ryo mugenzi wacu yaravuze kandi nawe warumaze kubivuga mu gihe tugezemo abantu bagombye gushyira ubwenge ku gihe bakumva yuko nta muntu gikeneye gukemura ibibazo uko byaba bimeze kose yica abaturage batagira aho bahuriye n'ibyo bibazo kuko intambara iyo zibaye abantu bagira ibibazo bwa mbere ni abaturage basanzwe ni bari abantu bari kuva mu mazu yabo ni bari abantu badafite aho barara bari kwicwa bari kurara abanyagirwa bakicwa n'inzara abafite indwara bazikarushaho kwiyongera kubera yuko nta bubasha baba bafite nta nabo kubafasha baba bahari ibyo rero birababaje ikindi nacyo numva twarakigarutseho mu biganiro byashize nuko abatwumva bose bagomba kumenya yuko abanyafurika by'umwihariko tugomba gushyira hamwe kubera yuko abanyafurika ku isi tumerewe nabi dufashwe nabi basuzugurika bagashaka buhake bazi neza yuko Afurika irakize buriya bukungu Afurika ifite iramutse ifite amahoro igakorera hamwe abanyafurika bagakorera hamwe Afurika byanga bikunze mu buryo bwihuse ihita iza ku mwanya wa mbere kandi hari n'ikintu gihangayikishije bagashaka buhake nuko Afurika ni wo mugabane ufite urubyiruko rwinshi ahantu henshi mu bihugu byinshi usanga abaturage b'ibihugu bya Afurika hose bagiye barenza 60% ari urubyiruko ibyo bivuze iki ibyo bivuze yuko icya mbere Afurika ifite ubukungu bwinshi icya kabiri Afurika ifite imbaraga zo gukoresha ubwo bukungu ikibuze rero ni umutekano ziriya nkotanyi zigenda nkaho zafatiye ku bitekerezo bya kera byagiye bihaba cyane cyane twakunze kuvuga umuryango wa CPGL igihe abantu bahayiranaga mu mahoro
inkotanyi nkaho zafashe icyerekezo cyiza ngo zizane ibi zigendere ku mahoro ahubwo zo zashatse kwikubira ubukungu zinakorera bagashaka buhake zishoza intambara ibyo rero ibyo zikoresha imitwe zikoresha zigomba kumenya yuko ibihe twarabirenze biriya nkuko abivuze byo gucuruza genocide mu Rwanda byarabakundiye muri mu Burundi byarabangiye murabona yuko n'ubu ngubo biriya bitwaza M23 bagenda bitwaza ngo bari kurengera abatutsi ibyo nabyo ntabwo ari banga nibo babyivugira barimo n'uriya muhungu wa Museveni ubashigikiye ngo bararengera abarwandofone nyamara nkuko abategetsi ba Kongo babyerekana nta kibazo bafitanye n'ubwoko cyangwa se n'abantu bafite bavuga ururimi rw'ikinyarwanda aho bigeze rero izira ntambara bari gushoza zibagomba kuzireka muri make biriya biriya bintu twabonye biriya bavuga ziriya ndege mu byukuri ni ibintu bisanzwe iyo umuntu yatewe niwe ugena uburyo bwo kwitabaza n'intwaro agomba kwitabaza ibiriya rero kuri njye nta kintu gitangaje kirimo kubona abantu bo muri abavugizi ba M23 batangira kurira ngo bari kubatera amabombe none se bari kuza kwica abantu babo bari kuza kwica abaturage babo bagumye babarebere nkaho babazaniye agakiza kandi bari kubica kandi bari gushaka gucamo igihugu cyabo kandi bari gushaka kubiba bari gushaka kugabanya ubwumvikane hagati y'amoko ya Kongo biriya rero abantu bagomba kubyitegura nakunze kubivuga kandi na mugenzi wacu Deo amaze kubivuga Kongo byanjye bikunde ntabwo bizaterwa n'umuprezida runaka Felix Tshisekedi yaba ariwe cyangwa yaba arundi ubu ngubu biragaragara yuko abaturage ku giti cyabo bamaze kumva yuko aribo bagomba kurengera ubusugi bw'igihugu cyabo ibyo turi kuvuga ngo zirangabo zo muri East Africa zo mu bihugu by'Uburasira mu muryango w'Iburasirazuba bwa Afurika biri kuzayo iza Kenya birumvikana yuko bari kuza muri ari amasezerano yakozwe ariko kandi hari ikindi kintu abantu bagomba kwibuka nuko muri biriya bihugu byose biri hariya buri gihugu hari inyungu zacyo kirengera kuko hari ibiganiro umuntu akunda kureba hari abaspecialiste b'abakongomani bo muri Kongo bemeza yuko nko mu bintu byerekeranye n'ubukungu Kenya ifite inyungu nyinshi iza kurengera muri Kongo ubwo rero ibyo byose birumvikana yuko bo icya mbere ari ukuza kurengera inyungu zabo ariko nkuko nari maze kubivuga abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nibo ku giti cyabo bagomba kugira conscience yo kuza kurengera ubutaka basigiwe n'abakurambere babo nibo bagomba gufata iya mbere bakumva yuko bagomba kurengera bene wabo bari gupfa kandi biragaragara kubera ko abenshi bari bamaze iminsi bari kuvuga bati nyakubahwa perezida duhereze ubushobozi none nkuko mu ijambo yavuze abwira abaturage be yasabye yuko abantu baza mu ngabo murabona yuko batangiye gukora aroloma batangiye gufata urubyiruko ngo ruje mu ngabo biracyaza rero ziriya ndege ebyiri bari kwerekana tuzi neza yuko ubukungu bwa Kongo ni bwinshi cyane indege enye ntacyo zivuze ubukungu bafite bushobora kuzatuma bagura n'izindi niba
nkuko twakunze kubivuga mu kanya wavuze uti M23 mu mashusho twagiye tubona bari kwerekana yuko bari gupfa ari benshi twaravuze tuti nyaboneka bantu mufite ububasha bwo kuvugana na bari abantu bo muri FPL mubabwire bira bintu babireke kubera yuko bari abantu rwose ni ibigoryi rwose nubwo bavuga ngo Republika ya Demokarasi ya Kongo ngo ntangabo igira ariko bari bagiza yuko Kongo ifite experience nini mu kurwana mu ntambara zabaye muri Afrika urugero ndibuka tukira abana rwose bajyanaga abasirikare babo muri za Chade muri za Libya n'ahandi ntabwo rero nibibeshe burya hari ikintu bita memoire historique biri mu maraso yabo umungu b'ikibazo bari bafite nicyo kwiyorganiza mureke rero ibiracyaza niba batisubiyeho abantu abanyarwanda batwumva nabasaba yuko babwira abana babo bakajya bareka biriya bintu bagakora ibintu mbese byo kutubaha amabwiriza abajyana gupfa kubera ko hariya icyambere na mbere n'abana bari mu burubyiruko bari gushyira imbere nibo bapfa kandi imiryango yabo yiyicariye mbese uwabaza abana bakabarebe bari hariya ku rugamba abana bakagame bari hariya ku rugamba abana b'abasirikare nabo bategetsi bakomeye bo mu Rwanda birirwa bafata abaturage bahariya mu majyaruguru babohereza ku rugamba abana babo bariyo kuki badafata iya mbere ngo bajyeyo muri make nibyo nashaka kuvuga nuko ibira bintu rwose nibyo kwamagana amagambo ni menshi cyane reka nere kwiharira ijambo ndeke n'abandi bavugiye murakoze cyane bwana Francois nagira ngo nibutse n'abakuri ikiganiro yuko kugeza kuri uyu munsi wa none kubijyanye n'imyumvire y'abakongomani muri rusange ku ntambara bashojweho n'ingabo za RDF uyu munsi wa none bavuga rimwe Francois ari kuvuga ibijyanye no kujya mu gisirikare reka twongereho abarwanya ubutegetsi cyangwa abantu bo muri opposition cyane cyane nk'umwopoza politiki witwa Martin Fayulu wahanganye na Tshisekedi mu matora y'ubushize nabonye ikiganiro yatanze rwose kugeza kuri uyu munsi wa none nkurikije amakuru mfite ni n'uburyo bari kungurana ibitekerezo ku byo baganira mu gihugu cya Kongo yaba mu byo bavuga mu ibangano mu buryo buri rusange bose bari hamwe bashyigikiye ko igihugu cya Kongo nta na santimetero n'imwe bagomba kugitwara ibyo rwose opposition n'abari ku butegetsi bose baravuga rumwe kandi barahuriza hamwe ibi bari gukora n'ibi bakoze ejo bundi nabonye rwose bisa neza n'ibyo Martin Fayulu yari yasabye ndagira ngo rero duje kwa muvandimwe Edimo nuko mbona ari hafi bwana Edimo twari turi kuvuga kuri intambara yo mu barasirazuba ubushize Francois yabivuze indege yavuye ikirere bavuga ko yaguye no ku butaka bw'u Rwanda kivuga cy'indege cya Rubavu akaba hari inkuru zatambutse kuri réseaux sociaux ndavuga kuri ibi bijyanye n'ama WhatsApp n'ama Facebook yijwi ry'umuntu uvuga ko indege yatambutse ivogereye ikirere cy'u Rwanda ngo ingabo z'u Rwanda zirayihamagara zibategeka yuko baterisa bagwa ku kibuga cy'indege cya Rubavu ngo barahagwa indege imaze kuhagwa ngo barongera bayitegeka ngo haguru kugende ibyo rero hari na bimwe mu bitangazamakuru byo mu Rwanda nabyo byagaragaye mwejo mu buryo bwo kwikura mu kimwaro ibyo bikaba rero bikurikirwa ndi kwa Deo uprito kwa Edimo bikaba bikurikirwa nuko natangiye mbivuga hari ingabo zageze muri Kongo u Burundi na Kenya bije gufasha na Republika ya Demokarasi ya Kongo harimo n'Ubugande ariko mu ngabo za East African Community izangiwe kuhakandagira n'iz'u Rwanda kubera arizo zateye Kongo nkaba ngira ngo hamwe ugira icyo uvuga kuri iki kintu nimba kivuga Kongo yewe ntibabikoze ofisiye Roma ariko byaravuzwe tumenyereye uko FPL ikora byo kuvuga ngo iyo ndege bayitegetse kugwa ngo barongera barayibwira ngo iragenda icya kabiri ni iki byaba bisobanuye iki kuba
ingabo z'Ubugande ziri ku butaka bwa Kongo nubwo Kongo itabivuga ku mugaragara abaturage barabivuga wenda ni impamvu za politiki bafite uburyo intambara bashobora kuba bavuga ati ntiturwana kuri foro nyinshi turashaka kubanza kurwanira kuri foro nkeya kuki batavuga Ubugande kandi bigaragara neza ko Ubugande buri muri iyo ntambara hari n'abasirikare ubushize barwanye hari ubwo FARDC yarwanaga hagana zabunagana bahungira Uganda rwose birazwi no gufata bunagana tuzi yuko abasirikare bayifashe baturutse muri Uganda ikindi n'abasirikare bari muri Sudani y'Amajyepfo gutandukanya igisirikare cy'u Rwanda n'icy'Ubugande biraguye nigeze mvuga mu biganiro byashize ko mu gihe bajyaga gutera zabunagana hari amakamyo 30 yanyuze i Kampala abantu baraduhamagaye barabitubwira yoherezwa mu burasirazuba mu burengerazuba bwa Uganda abo nibo bari baje kwinjirira zabunagana ikindi nuko muri Sudani Sudani igomba kuza mu ntambara Sudani hari ingabo z'u Rwanda tutazi umubare ingabo nyinshi cyane muri Juba izo ngabo nizimwe zagiye kubahiriza amahoro icyizere Kongo yagirira ingabo za Uganda n'iza Sudani zo cyaba ari ikihe Deo ndumva nubwo nabivuze mu magambo arambuye ariko ubishye ingenzi ijambo ni ryawe si Deo Edimo murakoze bwana Ngarama kwa munsubije ijambo none nkubu mbonye Ngarama zikwitwa Jean Bosco avuga gusa ngo mbonye Ngarama abakuzi bahita bamenya ko ari Jean Bosco kandi muzi ko mu Kinyarwanda bavuga ko nta muntu ushobora gukurikirana inkwavu ebyiri en même temps ariko ushobora kubona urukwavu rw'umukara wenda n'urundi rw'umweru ugakurikira rumwe ariko n'urwo rundi rwa urukwavu rero abazahirwa burya abakongore burya bazi ubwenge cyane kubera yuko bazi neza ko RDF na n'igisirikare cya Uganda ni bamwe bashoboraga no kuvuga ko Uganda yabateye ariko kubera ko jistuma Uganda bayemereye kushaka kujya n'abasirikare gukurikirana RDF nabo ariyo basanga iyo kwasi itaba yoroshye tu telefasoni wavuze ngo RDF iriyo suforme M23 automatiquement mazasuza tako n'Uganda buryo meme atari kubera izo convention bagiranye gusa muri iriya communauté ahubwo bazi ko bariyo kubera ko n'igisirikare kimwe nibyo rero navuga natanga mu rwego mvuga nivuze Ngarama abazi kwetwa Jean Bosco abazi ko ari Ngarama Jean Bosco turi kumwe hano mu kiganiro hari rero nitwibeshya tugire ngo babe no acho akongomani ni bicucu ahubwo bazi ubwenge ko buriya Uganda ishaka kugati ah ngiye kuva batari kumvuga nshaka kwikorera icyo nshaka ntabwo ari abana ariko nabo bafite za service za contre espionage barabibona barabibona bino bintu byose biri kuba bazi neza ko abo basirikare ofisiere ba Uganda barahari ariko bazi neza ko n'abandi bari kumwe na M23 ngarutse kurango aho kuvuga ngo bari gukoresha des moyens disproportionnés nkuko mwese mwabikomojeho moyens disproportionnés ni iki duhereye muri 1996 abagore impinja abakobwa b'abangavu abakecuru abasaza bicwa baviora banagaho misarani batwika ibyo ngibyo wabigeranya na zino ndege z'intambara ebyiri cyangwa eshatu n'igice ngo zatangiye kurasa ahubwo ngiye mbona baratinze Kongo ifite ubushobozi nk'uko mugenzi wacu Francois abivuze n'indege ijana bashatse bazigura ntabwo ari ubushobozi babuze biriya bakabari babishongoraho cyangwa uriya muhungu wa Museveni wabishongoraho ngo ka Kongo ahitaho gafata mu minsi ibiri igihe cyose barwaniye ko batagafashe biriya byabaye ku bwa ba Muzee Kabila je byareye comprendre international ko bagomba gukuraho mu mbutu kuko matière première zari zabashiranye mu mazine yabo ariko ubu ngubu les données ont changé au fait ukuntu imeze intambara yo muri Ukraine ishobora kwimukira ya mu gace kubera ko matière première zarabuze Francois ashobora kunyunganira na nibeshya zarabuze nawo ziri zirahenda ariko bazi ko arahandi ziri bashobora kugenda bakitwaragurira ariko bakabikora sous forme yo kuvuga ngo bari guharanira uburenganzira bwa minorite tutsi nkuko mwabikomojeho se buri muntu wese ahagurutse kavuga ngo ngiye kudefanda abantu twidefinisa ko turi muri leta nimwe muri Afurika yose yaba embrasiye rero biriya ntabwo ari ukuvuga ngo bagiye kudefanda intere z'abatutsi ahubwo abatutsi bari kubagira nabi cyane ikintu gihari c'est une guerre géostratégique c'est une guerre économique keretse utabibona bagashuka abaturage abo bana bakagenda bakabaza akanodosheri bakicwa kandi kigamijwe ari ukubera ko amazine yo mu Burayi yatangiye kubura matière première kubera ko bazi uko nibasema kawo
niba ikiro cyane niba rengo dora yigura gwenda n'amadora 2030 washoka iyo ari ntambara washoka no kwigura ku madora 2000 gusa abaturage bakabeshya ngo tugiye kudefenda interes za minorite tutsi memo nabo ngaho washoze iyo ntambara nabo ntago wabahagarariye abatutsi kwa kuba wahagarariye interes zawo personnel abanyarwanda batwumva cyangwa abakongomani cyangwa abaganda cyangwa abarundi bagomba kumenya yuko izi ntambara abazungu badushoramo nitwe tuzitikiriramo kandi niyo wavuga ngo ango twe ngo twagiye ngo twafashe iminyago iyo minyago ntago iprofita o profita iyo minyago nawe ari ku butegetsi gusa rero umuntu akibaza umuntu azahora muri imuzunga nicyo yituma iki gikorwa bene wacu bakongure bafashe cyo gukoresha inyundo bica isazi nicyo rwose niko bagomba kubigenza bagomba kwidefenda kandi bigomba no guhagarara ibigomba guhagarara tugomba guhora dukangurira bene madamu duturanye dukorana kuba gashoza ntambara barazwi yego wenda ni nko kuri guregera ariko babonye natwe duhagurutse tukibariza ibibazo byacu baravuga ati bano bantu twahaye ibiraka babanza atarawo no kwizera kora ko ntago bene madamu roza gushakira ayo mahoro twifuza nkuko mwabivuze mwese nitwe tugomba kwishakira ni wabona turi capable yo kuba twakwicara nabo tukavuga tuti ibintu byuko abantu bacu bakomeza gupfa turabyanze aya mawuye nubundi ko nama izina yo transformation dufite muzaze muyafate mugasinya na contrat mu zimu twakira yo mashuri addiction no potable za centre de santé n'ibindi baya bagashoza ntambara nta mwanya bagomba kubona muri Afrika tugomba ko rwanya twivinye murakoze murakoze cyane bwana Edimo nongera mbabarire mwunganire gatoya kuri cyo ikibazo uvuze ni ikibazo cy'ingirakamaro cyane murabona ko mu byo tuvuga byose dukunda kwibutsa tuvuga bagashaka buhake ari nabo FPR inkotanyi ibyo bintu abantu bagomba kubyumva FPR inkotanyi kuva na za 96 ikorera bagashaka buhake ikabishoramo abaturage ikibazo rero waruvuze cy'intambara yo muri Ukraine ubu ngubu nabyo ntibikiribanga hari ibintu byinshi bira bihugu byo mu burengerazuba byajyaga bifata hano za matière première amabuye y'agaciro ubu ngubu batazongera kujya babaza kufata nkuko nabo kubera ko muri Ukraine muri zirantara cyane cyane hari ibintu byinshi bavanagayo ubu ngubu ntago bazongera kuza kubyiba nkuko babyibaga nkuko babifataga uburusiya butari bwasubirana zirantara kuko mu mateka zirani ntara zahoze kuri Empire Russe hatuyemo abarusiya ahenshi ku muri zirantara hatuyemo abarusiya kurenga 80%. Ni ukuvuga ngo impamvu ya mbere impamvu nyamukuru iri hariya muri Congo ni ukugira ngo bibe ariya mabuye y'agaciro ahari kandi kuyacukura bisaba ntabwo bisaba mbese ingufu nyinshi. Icyo ni icya mbere nashakaga kukunganiraho. Icya kabiri nashaka kugarukaho ni icyo kibazo cyo kuvuga ngo bari kurengera abatutsi nkuko uri akayene rugaba yirirwa abiririmba n'izo nkotanyi batutsi aho muri mwese mumenye yuko hari ibintu byo kubeshya bavuga ngo abatutsi ngo bazi kurwana ngo biki n'ibiki mu biganiro byashize twakunze kuvuga yuko hari ikibazo cy'umubare kandi uretse ibintu byo kubeshya iyo murebye ku ikarita ya Afurika muzarebe ibihugu bituwe n'abaturage bita le bantu ni benshi kandi mu mateka yabayeho kugira ngo nabo babashe kubaho nuko barwanye kuva muri Afurika y'iburengerazuba n'amajyaruguru kurinda wamanuka ukagera muri Afrika DCD ibyo birazwi yuko le peuple bantu bafite arabarwanyi bagize ingabo zikomeye mu gihe tugezemo rero abantu bibeshya bakagumya gushyira imbere ibyo bintu byo guterateranya amoko bibuke bajye bamenya yuko umunsi abo bita le bantu bishyize hamwe ntabwo tuzi igishobora kuba kandi nkuko tukunda kubivuga
ibyo ngibyo ntabwo biri mu nyungu z'abanyafrika abanyafrika ubu ngubu ikintu dushishikaje imbere n'icyo kugira ngo twiyunge dukorere hamwe dukorere mu mahoro hanyuma tuzamure afrika afrika ibone umwanya wayo umwanya igomba kwisi kuko afrika nigira amahoro abana ba afrika bagakora byanga bikunda afrika izasubira ku mwanya wayo wa mbere nkuko kera mu myaka ibihumbi n'ibihumbagiza afrika yategetse isi niyo yari ku mwanya wa mbere kandi muri icyo gihe cy'amateka nkuko abivuga isi rwose yari ifite amahoro isi yararyaga igahumeka abanyafrika kubera ko muri filozofi mu ngengabitekerezo z'abanyafrika ubundi ni abantu b'abanyamahoro ntabwo ari bagashoze ntambara birumvikana kandi kubera yuko afrika ifite ubukungu bwose mu butaka bwayo imana yihaye n'ubundi bukungu abantu badakunda kuvuga ikirere cya afrika muziko afrika haba izuba guhera mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa 12 murakoze ukomereza murakoze bwana Francois kimwe na mugenzi wacu wabanje muvuze ku bintu bijyanye no kwitwaza ubwoko kugira ngo ugere ku nyungu zawe za politiki ikibazo kiri muri Kongo rero uwavuze bwa mbere de yanakivuze avuga ati hari amoko 450 buri munsi none ni ikibazo cy'ubwoko bumwe cy'ubwoko bumwe reka tubwire abakurikiye ikiganiro cyacu yuko mu myaka yashize sinibuka neza umwaka ubwo habaga ubwicanyi bwakorewe impunzi z'abatutsi b'abanyekongo ziri ku kibuye zirashwe n'abashinzwe umutekano cyangwa n'ingabo za FPR apfuye sizi ni 12 ari wibuka umubare neza ariko hapfuye abantu batari bakeya ikibazo si umubare bangahe 16 abandi barafungwa bajyanwa mu ngiko niba nibuka neza n'uyu munsi wa none hari abakiri mu magereza bazira yuko bashatse guharanira uburenganzira bwabo mu bisobanuro byatanzwe n'abategetsi b'u Rwanda mu kwica impunzi ntabwo bumvishe ko bishe amategeko mpuzamahanga ariko icya mbere ntabwo bashobora kumva ko bumva ko nta kibazo kubera bishwe n'ingabo za FPR inkotanyi kwica abantu ntabwo ari ikibazo nizumva yuko zavukije umuntu uburenganzira bwe nizumva yuko zishe n'amategeko y'abampuzamahanga cyangwa amategeko y'igihugu nyirizina icyo gihe rero nagiraga ngo mbwire abakurikiye ikiganiro kuko nakurikiye iyo senariyo hari uburyo bari bagose inkambi ariko abantu barimo boherezaga amakuru kuri za rezo sosiyo abantu bagahita babibona n'ibintu nakurikiye icyo gihe rero bakimara kwica abantu nahamagaye umuntu w'umunyekongo nawe w'umututsi uvuga ikinyarwanda ndavuga ni muvandimwe ibiri kubera mu Rwanda n'agahomera munwa durereba abantu babamaze mu nkambi bari kubica niwo wa mutima nyine bya jambo natangize mvuga ngo umusonga w'umwana wundi uzabuzu wawe gusinzira yahise ambwira ngo yango bari abantu nawe bwe yavuye mu nkambi yanabayemo arambwira ngo yabari abantu ngo ariko se ngo wowe ngo wajya kwigaragambya ngo Kagame ntumuzi ngo nibatereba nabi nyine nibatitonda ngo bose arabica abamare ndavuga nicyo ntabwo aricyo gisubizo wagombye kuma wowe se mu gihugu wahungiyemo ko ari Burayi mu gihugu wahungiyemo gifasha uburenganzira bakakurasa cyangwa ukasanga barashe umwana wawe ubwo n'undi abo ndavuze ngo nutitonda bazabamara uva byakunezeza ngo yango hariya Kagame ndavuga nti okay saba nimba udashobora kumva ibibazo bya mugenzi wawe ntabwo uzashobora kumva iby'undi namubwiye ko ntazongera no kuganira nawe ku masije nkayo bishatse kuvuga iki rero ni ukuvuga ko mu by'ukuri FPR iri kwica abantu iyo yumva ko ni ibisanzwe ntacyo bitwaye tumaze igihe tuvuga nk'ubwicanyi bwagiye bukorerwa abahutu bo baravuga ntacyo bitwaye bakumva yuko ikiri imbere ari ugukora politiki y'ikinyoma do gushaka inyungu za politiki zishingiye ku kinyoma bitwaje ubwoko kandi abantu barimo bashira mu kanya naze ndeba kuri rezo sosiyo uburyo abantu bavuga uburyo intambara zihagaze mukuru uyu munsi wa none FARDC yakomeje intensifier ibitero yakomeje ibitero byo ku butaka n'ibyo mu kirere bazanye izindi ku butere bari kurasa abantu narebaga mu biro ibiro biri rucuru aho bahunze bavuyemo abaturage bari kwereka abasirikare uburyo ubona n'impapuro basandaje ku meza hari n'icyuma n'ikintu cy'igisasu kinini bataye ku muryango hari n'ahandi nabonaga bahunze nabwo bahataye harambitse imirambo hari naho nabonaga barashe n'amasahani ubona ko bari kurya arasimbagurika bivuga intambara irica ntabwo intambara ikiza kandi ikindi
cyo bamwe bavuga ngo MVD turanga ifite ibikoresho birutwite ibyawe ni iyi ni propaganda ya yindi ya feki yo kubeshya abantu kubeshwaho n'ubwoba do intambara y'ubwoba yo kurema abantu ubwoba kugira ngo batarwana ubuse bari kuraswa nande bari gupfa baziriki gusa njye w'ikimbabaje ku mutima wanje bagenzi banje babivuze n'abantu bari gupfa bapfira ubusa ibibazo hari uburyo bwa byakemuka ariko bidakemutse akoresheje intambara nabwo yiyabaza kuba ari impamvu ari banyirubwite bari kwirwanira ariko atari abantu bari kurwana ku giti cyabo tukiraho abakurikiye ikiganiro wenda ari nabo banyekongo bavandimwe bacu bavandimwe bacu bazumva iki kiganiro mu byukuri iyo ufata igihugu nk'u Rwanda igihugu ejo nahoze numva umutegetsi wo muri Kongo avuga ijambo aravuga ati twabahaye gukora uruganda rukora rafineri ya zahabu wacukura uruganda wakora uruganda rucukura zahabu ruyungurura zahabu udacukura zahabu mu gihugu cyawe ibitangazamakuru abantu benshi baku twakunze kubivugaho hano tuvuga tuti u Rwanda ni gute rufite iyo rafineri bataratushoze intambara ya MV23 bakavuga ngo barazicukura bahimbaho bazicukura za gitarama za rw'inkwavu na zahe buno niho bigiye byamenyekana ko ngo ivuze iti dukasa amasezerano namo abo bantu ngira ngo indi message mbabwira yubo ni igihugu mu Rwanda gikenye kitagiraho gicukwe n'amabuye n'ibuye by'agaciro na rimwe perezida w'igihugu akaba afite indege ziwe ku gitiki umwana wa perezida akaba agomba ashobora kugura inzu y'amamiliyari y'amadolari wavuga yuko icyo uri kurwanira ari iki urajya gutanga ubuzima bwawe n'ubw'abana wawe kugira ngo bigende gute ntituvuge ko yego abantu barahunze kubera impamvu zabo bunga n'uburenganzira bw'umuntu ariko hari nabandi baba muri Kongo ariko nabwo gushorwa mu ntambara idafite akamaro ikakukumara kubantu kazasiga uri inshike ntacyo byaba bimaze kimwe nuko iyo ntambara ibiri no kwica nabandi naho wateye we na wateye nawe abantu bagombye gufunguka ejo nahoze numva ikiganiro cyarimo umugabo wo mu uhagarariye ishyirahamwe ry'abanyamurenge ryitwa Mutuality niba nibuka neza uwo mugabo yasobanuraga uburyo abanyamurenge batagomba kwivanga mu ntambara zo muri Kongo atera inkunga FRDC asaba n'abanyamurenge bene wabo gutera umugongo bariya baza Alias Ruberwa yavugaga ko numvaga ari muri Amerika yavugaga ko Alias ayirutse hano ati ari community y'abanyamurenge barenga 100,000 ariko yabonanye n'abantu 15 nabo bantu bo mukwaha kwiwe uwo muntu niwe muntu utobera abanyamurenge ushaka yuko abanyamurenge bagira isura mbi muri Kongo yagiraga rero abandi batutsi inama muri Kongo ababwira ati inyungu za Kagame ku giti cye n'umuryango we muzitandukanye no gutanga amaraso yacu kugira ngo ajye kunyobwa n'ibisimba kubusa reka sindinde rero tujye kwa bwana Deo turi numva ikiganiro tukigeze kure turi kugana ku musozo bwana Deo twabivuze uburyo kuri foro bihagaze FRDC ihagaze neza aba MV23 bafite ibibazo abenshi bari hande bandade baratatanye uyu munsi wa none hari bamwe mu bategetsi b'u Rwanda bari bamaze igihe baragize igihugu cya Kongo agatobero hari uwabivuze menye ari Edima avuga ati zirandenge zarabatunguye hari uwitwa Mubaraka Muganga wigeze avuga ngo bitegera Rwanda yango bakagenda ngo ikibazo ngo bakakirangiriza iyo ngo tugize amahirwe ngo bavuga ko ari intambara ngo ngema mbogikira kango du musirikare hari na perezida Kagame wavuze ngo ntawe nsaba uburenganzira bwo kujya muri Kongo ngo bishatse ngo njye isaha ashakiye hari n'uyu nguyu Muhozi Kayine Rugaba uherutse gutangaza kuri rezo sosiyo avuga ko ngo abantu bo muri MV23 ngo n'abatutsi ngo nanye n'abavandimwe bacu ibyo barwanira n'ukuri gusa ejo numvishe hari n'umutegetsi mukuru wa Kongo na ugaruka kuri ibi bya Muhozi barabikurikirana aravuga ati bitangazwa na Muhozi ni umwana wa perezida ariko ntabwo ari umukuru w'igihugu tuzagira reaction igihe perezida Museveni ari uzabo bivuze ku giti cye na uriya we ntabyo duha agaciro ibiro nari maze kuvuga by'abantu batatu bya muganga harimo bya Kagame n'ibya Muhozi ejo bundi kabarebe ubwo abantu birwaga abanyikongomani bigaragambya gigoma mu kiganiro yakoze yariho cyakindi yaravuzemo ngo killing machine yaravuze ngo ubushotoranyi bwa Kongo ngo burakomeje ngo hari imyigaragambyo yabakoze ngo baradutuka bagiza ate ngo ariko ngo si ngombwa ko tubasubiza ngo keretse igihe ngo barenze ngo umurongo utukura Bwana Deo iyi myitwarire y'aba bategetsi b'u Rwanda mu mvugo bavuga ujihuze n'ibiri kubera ku rugamba uyu munsi wa none wabagira namake urakoze ngarama twarumiwe ni akaga tumazemo imyaka irenga 32 hanyuma habaye imyaka 4 y'intambara ubwo navuga 28 urebye kuko buryo umuntu amaze gufata igihugu akora
politike yo kugiteza imbere wenda mu buhinzi n'ubworozi cyangwa muri technology numva abahinde bo bakunda kwiga bakaba docteur abenshi bajya gukora mu netaze mu Rwanda rero sinzi politike yako niba ari y'intambara niba ari ya killing machine sinzi politike yako ntabwo ushobora gushingira politike kuri discrimination ngo uvuge ngo uzategeka igihugu ngo bamwe bari hejuru y'abandi igihe gitoye birashoboka ariko igihe kinini ntibishoboka niyo mpamvu rero nge inama nabagira birano ubusazi ntabwo bikwiye ko umuyobozi avuga ko yinjira mu kindi gihugu uko ashaka ngo akagaruka nibyo uwo mugabo yavuze kandi ndumva n'abantu benshi babizi hari amategeko international les frontières d'un pays sont inviolables ni ibintu bizwi n'umwana w'uruhinja wize bazi za dro rero iyo urenga imipaka y'igihugu cy'igituranyi uko ushaka ukagaruka ni ibintu bibi cyane biteza ibibazo bikomeye ari byo turi kugamba ukongeraho ngo ukanabyigamba kuzabikora igihe ushakiye ukabiririmba ngo niko kazi ufite ngo ugende na Rwanda ya kandi na amasezerano bagusinyiye kugira ngo ndege yawe kandi koko yatwaraga abantu bakajya muri Congo abantu bakajya muri Congo Brazzaville yari isigaza i Bruxelles rwose ubona bifitiye akamaro abaturage b'abanyarwanda nawe muri region ndetse n'abanyekongo kuko abanyekongo bavaga muri Congo bakaza kwitegera igoma abandi bakayitegera ibukavu kugira ngo ibatware ibajyane mu bihugu bya Europe no mu bindi bihugu bya Afurika urumva cyari ikintu cyiza ariko iyo kije mu bugome iyo kije mu bwirasi iyo kije mu bwicanyi kiba kibi urumva rero ntabwo baye bakwiriye gukomeza gukoresha ubwenge buke kuko kwica n'ubwenge bukeya ntabwo ari ubwenge ubundi kuko uwo muntu uramwica ariko iyo amaze gusobanukirwa n'ibyo wakoze bikubyarira ingaruka zikomeye kuko muri commerce habaho vente à crédit iyo vente à crédit nibwo ujya kubona ukabona umuntu nta ndege yagira ngo ukabona afite indege 10, 20, 30 harya sikoyi zira ndege ngo zitwa ngiki Sukoi 25 ni cyo kirimo Sukoi ni icyongereza ni kirusiya ni Sukoi 25 urakoze François ni kirusiya none bari abagabo rero bateraga boherejwe nande nabongereza n'abanyamerika kuko ni influence anglaise yatumye bafata Uganda barangije barazafata u Rwanda n'ikirimo baragihindura barangije bajya muri Congo kuko mbere urebye influence yari y'ababiriki muri Congo mwabonye ko umwami w'ababiriki yazanye iryinyo rya Lumumba Lumumba yari yaziraga iki yaziraga ubukungu bwa Congo muri les années 60 none uyu munsi abarusiya nabo bateze amatwi barareba bati hari ahantu hari imari turaguha indege zose ushaka ukubite bari abantu natwe dukorane business kuko abanyamerika bo bari barangije kubabwira ati rwose barangije gukaraba intoki bati bari abantu bafite imbunda sophistique ntabwo twabashobora donc ugomba nko kwiranda n'akazi kawe ubwo nyine byakurangiranye ajya ku bandi bantu bazi ubwenge nabo bashaka ntuza amatsiri zabo bashaka inyungu babahaye indege murabona ibintu aho bigeze none se u Rwanda ruzatanga iki kugira ngo rubone zira ndege vente à crédit bazatanga imisozi se bazatanga ikawa n'iki bazatanga ubwoga babo abakobwa ntabwo atanga umukobwa ngo baguhe indege ntabwo bishoboka ubwo rero bagombye gukoresha iriya politike ya kera ya CPGL impara biririmbye Habyarimana yarabivugaga ati zahabu yacu peteroli yacu ni ubumwe n'amahoro mu banyarwanda CPGL abantu bagendaga batakoresheje pasiporo ukambuka ukajya muri Congo ugakora bizinesi zawe ndetse numva ngo muri EAC bari barakoze iyo programu ngo umenya bari kuzakora etat federali ku buryo ngo niba ari muri 2024 amapasiporo n'ibiki byari kuba ari bimwe
ibyo rero bari kugenda bungurana ibitekerezo bungurana inyungu zikabiza abanyafrika icyo nzi cyo nuko abanyarwanda aho bari hose naho muri mwambera abagabo abanyarwanda ni abantu babakozi cyane bwana deo bawihanganye ukiraho muce mu jambo gato ndahita umpagarara muri East African Community ba kuva mbere u Rwanda siko rwagiye mo nyuma bari ba hari umushinga bari batanze uko umuntu azajya tatura aho ashatse bagashyira ifaranga rimwe ala iki ni sizari iki gusa haje kugaragara amakuru kwabonye haje kugaragara ko u Rwanda hari umutego rwa rwateze wo guteza kajagari mu bihugu duturanye abambere rero babanje kwiyopoza kuri uwo mushinga bavuga yuko ari abatanzania bitewe n'ibikorwa by'u Rwanda byari byatangiye kugaragara muri Tanzania byo guhungabanya umutekano bituma rero icyo kintu cyo kuvuga umuntu aturaho ashatse muri ibyo bihugu bahitaba umushinga bawusiba bawushyira ku ruhande mukomeze ijambo ni ryanyu urakoze kunyunganira none abahombye ni bande abahombye ni abanyarwanda kuko twebwe dufite igihugu gitoya ariko turabakoze abanyarwanda iyo umushinga uramutunganye umunyarwanda akabashobora kujya gutura muri Congo akabashobora kujya gutura muri Tanzania ashaka muri Uganda twari kunguka n'ibyo bihugu bikunguka urumva ariko tushatse kwigira abantu puissance africaine ni twebwe ngo dufite imbaraga ni twebwe tuzi gukubura ni twebwe tuzi kugira isuku ni twebwe dufite amafaranga bidano bwibone budafite icyo bumaze nge ntuye hano hafi y'u Fransa mu mpera abagabo abantu bari pare mufata amafoto munyerekano akubuye pare munyerekano akubuye pare kandi pare nicyo niyo puissance nibo birirwa bavuga ngo mu Rwanda ngo harakubuye ntabwo ubukungu bw'igihugu bushinzwe no gukubura imihanda ubukungu bw'igihugu mwagombye kuvuga muti dufite uruganda ruproduce ibingibi ibi dufite ubuhinzi twakoze hangaha dufite ikintu kitwinjiriza amafaranga ntabwo uzakura umuhanda ngo amafaranga yinjire ibyo ni ubuhake n'ibyamatsi bihugu ko abo bantu babahatse baza wa mugani n'ubabaye ngo agaseka umukobwa ibyo bamubashije byose akabyemera ibyo ni ubuhake twa tugeze igihe tuba digne d'être africain to digne d'être ce que nous sommes none tuka develop ibyo bihugu byacu aba bamatu bihugu tukaganira nkuko tuganira aha ngaha mubana nabo ntabwo baturusha ubwenge ntabwo baturusha imbaraga kuki tugomba gukomeza kubahakwaho tukicana tukamarana kubera iki kuki tudagomba guhinduka ba mubaraka muganga sinzi ubwenge bafite n'amashuri bize sinzi niba yarasohotse no mu Rwanda ariko azasohoka ajye kureba ahandi hantu bari abantu ntabwo abo ba France abo bongereza abaki ntabwo baturusha ubwenge nibashira ubwenge ku gihe natwe tu develop ibihugu byacu mu minsi iri imbere tuzaba tu discuta nabo Arabie Saoudite ipareke na 50 60 ifite ariko ubu ni puissance mondiale kubera iki se twebwe tutabikora murakoze murakoze cyane bwana Deo nagiraga ngo nongere ku byo wari umaze kuvuga yuko wari ubuze ba mubaraka bazasohoke bajye kureba mu bindi bihugu byo hanze abajenero bo mu Rwanda bemerewe kurenga umupaka w'ubutaka bw'u Rwanda sinzi nimba banahari ubwo nange kuvuga ngo ntibake sinzi nimba banahari niba killing machine nicyo bashinzwe machine uko kurenga umupaka w'u Rwanda byo biragoye n'ibindi bindi ashobora no kurenga ntagaruke nimba mbeshya bazabahereza uburenganzira bagende nagiraga rero bana garama mu minsi iri imbere n'abarya bajyaga mu bintu byerekeranye no kubahiriza umutekano mu bihugu bitandukanye ariko nabyo entre guillemets kubera ko abenshi baba bagiye abari muri Mozambique bari gukorera bagashaka buhake bari gukorera ubufaransa abari bose ugiye kureba usanga bari gukorera agashaka buhake mu minsi iri imbere rero nibyo ngibyo ntabyo bazabona kubera yuko buri wese ku izina rye hazaba handitse ngo wanted kubera amabi bari gukora muri Afrika nibategereze gatoya ziriya ndege zizababera zizababera umukino mu minsi iri imbere bazaba bahigwa ku isi yose ntituri kumwe muzamurambwira bakiringi mashina noneho abantu bazajya bazishyiramo umunyu n'imisenyi ahasigaye tuzareba hari umugabo urakoze bwana Francois hari umugabo nkunda cyane w'umunyamategeko witwa Kambanda
kamba ndahari ijambo yigeza avuga ati abantu bahirwa bari ku butegetsi niba va ku butegetsi bizagenda gute reka dukomeze bwana Edimo ndumva tugeze nyine mugani turi kusatira umusozo asigaye akanya gatoya tugasoza ikiganiro twabonye kandi twaganiriye byinshi ku ntambara ibera mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo tubona uburyo ingabo za FARDC zihagaze neza ku rugamba zikomeje gutsinsura abateroriste ba M23 ikibazo rero twibaza kuri uyu munsi wa none turavuga tutese dukurikije uko izo ngabo zihagaze kuri uyu munsi wa none mu gihe RDF yabimaze gutsindwa muri Kongo bikaba ngombwa ko Europolia bayanze bikunze basubira mu Rwanda cyangwa basubira mu Bugande ese baramutse bamaze gutsindwa twakwizera ko ikibazo cya Kongo kirangiye cyangwa se wowe ubona imyitwarire ya Kagame yagenda gute dukurikije ibyo akomeje gutangaza kugeza kuri uyu munsi wa none ijambo ni ryanyu murakoze bwana Jean Bosco niyo M23 yakubitwa donc RDF n'Ubugande bigakubitwa ntabwo Kongo izagira amahoro Kongo izagira amahoro mu gihe izubaka igisirikare cyayo ariko iyo mvuze igisirikare nuvuga cya igisirikare professionnel atari abasirikare b'abateroriste tumenyereye muri ibihugu byacu byose Kongo nkuko nakunze kubisobanura bafite moyens zabyo gusa bakeneye akantu ka structure gatoya kugira ngo bagire igisirikare professionnel kandi bamenye kurwanira ubusugire bw'igihugu cyabo bimwe birwa baharisha ngo amuhereza ka commando de charme ngo agahita atanga carte stratégique ya byose c'est n'importe quoi gusa kubera ko habayemo corruption ni muri cya gihugu ntabwo ari wenyine corruption muri Afrika hose ari corruption noneho ugasanga nk'umuntu utegeka nk'isosiyete nka Jekamine bamuhereje ka commando de charme atanze amakarte yose yaho babonye za minore cyashya n'iki byose kuko bitanga ntabwo ari uko yanga Kongo nuko bazi ko nta poursuite zihari ko runo za corruption de puis rosomé jusqu'à ba ariko rero iki kibazo mwe mumbajije istoma ubu ngubu ibi ngibi twabifata nk'ahari nuza nta masomo meza kuri bene baconye ko kuko niwe mara kwirukana aba terroriste no bazavuga ariko se tuzaduhara muri iyi mikino y'injangwe n'imbeba batwataka tubataka batwataka bagomba kugisekera gikomeye service de renseignement zikomeye service de l'ordre zikomeye hanyuma kandi bakamenya ko igihugu cyabo gikize ntago ari ukuvuga ngo bazohereza abagore babo gusambana n'abazungu kugira ngo babahe no ntabyo bakeneye ahubwo abazungu nabo bazajya bajya kwigurisha muri Kongo donc sécurité yabo bagomba kuyicungira basigaye bakorana za projet zizahura ubukungu ndibuka kera tukira abana muri za 82-83 iyo twasohokeraga igoma byagaye bimeze nko kuva i Kigali ujya mu Bubiligi ubungubu tugiye kugura ibintu byiza ibintu byose muri Kongo n'ubungubu ntacyabibuza rero kubera ko ari matière première barazifite ikindi tutavuzeho ni nuza murabona amahanga ari kugenda atahura ibinyoma abantu babyara bacu ari ku butegetsi Kigali bakwije hose muzi ko Amerika yatahuye ko bakoreshaga za Interpol za CIA babeshyera abantu ngo nabicanye imiki ibyo ntawe ndi kubyigisha mwese mwarabisomye ubuhorande nabwo twari tuzi ko bwanwanye n'abariya abahungu nabwo bwatangiye kuvuga ko budashobora kohereza abantu hamwe namwe munuza ibi byose muri kubwira ko biruterwa n'iki ndetse so le signe avant-coureur bari kubona nyine abazungu baramanuka bakajya mu Rwanda bakavugana n'abapolitisiye n'abapolitisiyene barabasobanurira kuko umuzungu ibyo namubwira ashobora kumbwira atari ko sedimo ko turi kuvugana turano turi gusangira refe iby'i Kigali bizute ariko yamanutse akivuganira n'abantu bariyo bayingabire cyangwa bamushahidi bakabasobanurira harimo wahita bavuga ngo ngo uri kuvugisha ibigarasha we ni ibigarasha ariko umuzungu ntabwo ari igicucu ushobora no kuba waryamanye nawe wamushyizemo za propagande ko abantu ari abicanyi ko banyina bakuyemo inda z'abagore abatutsi kazi n'ibiki umuzungu iri note nta commentaire ariko iyo bimaze kuva muri nuza mu mpande zose atari ku bya bintu bavuga kubanza ari byo niho rero muri kubona amaguverinoma na za Rome batangiye gufata amadesizio ari akontre y'ibyo agatsiko kari karabatamitse ibi byose rero ndi kubivuga pour vous montrer que umuntu umugabo arigira yakwibura agapfa Kongo iramutse igenze neza nkuko mwese mwabikomoje natwe twese twamera neza yewe n'ibi bihugu turimo rwose twabivamo tukajya kwikorera amakarito muri Kongo vuga ni mu gitondo nategishoye mitengi wacu hano kugira ngo uvuge ngo nanjye vuga ibintu bidashoboka njye sinshobora no kujyayo ariko muri Kongo hari amahoro rwose twaba dufite amahoro
igod ekonomiko matwa dufite amahoro kuri spirituelle twa dufite amahoro ntago twakenera kuza kwoti imbeho twa tumeze ne kandi twumve ko iyi ntambara ya Kongo yo kurwana ni yacu twese ntabwo tugomba kumva ko tugomba kwerera ko izamudasubwa gusa nje tumana ya mabaro tugomba kohereza ubwo ndumva yaragiye hari ya leta tugomba kohereza tugomba kuba kigikira dushize amanga nta kubivuga gutya avec des pincettes kuko ni haza amahoro twese tuzagira amahoro kandi kiya cyose cyo muri komuni kirangira ikibazo dorasoje kizarangira murakoze murakoze bwana Edimo bwana Francois mu itangazo ejo M23 yasohoye nyuma y'ibitero bikaze yagabweho ni nazirandege za kabuhariwe zikoreshejwe na FRDC mwijwi ry'umuvugizi wa M23 yavuze yuko bahangayikishijwe n'ibitero bikaze biri kubagabwaho ariko bakavuga ko ibyo bitero abisasu batera ngo bigwa ahantu hari abaturage ngo bikangiriza mbese binyuranije nyine n'amategeko agenga intambara yo kurasa hari abaturage ngo kandi ngo M23 ariyo ibacunze igasoza rero banavuga ko hagombye ngo bagombye kureka iyo ntambara ahubwo bagashyiraho uburyo bw'ibiganiro iyo dukurikije rero kuva M23 yatera ibiganiro bimaze gukorwa kugeza ku munsi wa none M23 isohora amatangazo gutyo ikoresheje n'abavugizi bayo noneho bajya mu biganiro hakagenda Perezida Kagame ibyo bintu ndagira ngo wenda udufashe bifata akanya gatoko twaregeje igihe nk'iminota ibiri ibyo bintu twabisobanurira abanyarwanda gute ko M23 ko itangaza iti baturashe batumaze izi ndege bazireke tujye mu misikirano noneho imisikirano yakorwa akaba ari Kagame ujyayo ibyo bintu nkabisobanurira abanyarwanda mute nka noneho tureke ko uri wiwa niyo nisobanuye kuri umuvugizi wa RBB ibyo bintu twabisobanurira abanyarwanda gute ya urakoze ahubwo urabi amfete bimaze kuba nkaho ari urwenya ibyo ngibyo ni ibintu bitsindagira mu byo mugenzi wa Tredmo yaramaze kuvuga yuko isi yose yamaze kumenya ibyo karagatsiko cy'Kigali karabeshya kati twebwe iyo tugiye muri Kongo tuba tugiye gushaka FDL ifatanye ifashwa na guverinoma ya Kongo ariko kakibagiza yuko mu bihe byashize kirirwaga karamenya amaradiyo n'amateleviziyo ku isi yose yuko FDL barabamaze muzi yuko nkunze kuvuga nti ko hari umukecuru wirirwaga ari kurira ngo urupfu ngo niruze rumutware urupfu rwaza ngo ya rwose ngo nikiniraga nibagumye bakinye abakongomani Nedmo wabivuze bazi ubwenge cyane nikagumya kubiririmba gutyo kazabona FDL icyaricyo niko kari kubyihembera noneho rero kati twebwe ntabwo turi muri Kongo abakongomani bari kurwana ubwabo hari umutwe yitwa M23 M23 noneho igihe cy'ibiganiro cyagera bagashaka abantu bahagarariye M23 bakayibura bagasanga ahubwo ni abategetsi b'u Rwanda ejo mwabonye yuko nubwo byari mu rundi rwego ariko naho byerekanywe yuko Kagame ngo yahuye na perezida wa Kenya na perezida w'u Burundi ngo bakavuga ku kibazo cy'umutekano muke muri Kongo ariko mbere yaho ngaho muzi yuko nanone muri Angola hahongeye kubera imishyikirano n'u Rwanda rwagiye nta mu makuru mfite nge ntabwo nigeze mbona yuko hari umuntu uhagarariye M23 wari uhari ibyo bivuze iki rero ibyo biravuga ngo mu by'ukuri uriya mutaka bitwikira wa M23 nabo ubwabo baravuga yuko barababwira bati turababeshya none se ni murako ari twe twigira mu mishyikirano bajya mu mishyikirano bate se M23 ntibaho n'izina RDF n'izina ry'ingabo z'agatsiko ziri muri Kongo nibabimenyere rero nibabyemere ku mugaragaro nabo ubwabo bizabafasha ahubwo kujya mu mishyikirano gukemura ibibazo bari basanganywe ibibazo bashaka gukemura nibwo bazabikemura neza
Nabo mu kurangiza kubera yuko nkuko bivuze igihe cyadushiranye hari utuntu duke nagarukaho nkuko Edmond nabivuze aravuze ati intambara ni yacu twese turagira ngo tubwire abakongomani tubibutse yuko le panafricaniste kandi n'abakongomani nabo ubwabo barabyivugira hari abantu kongomani benshi guhera kuri Lumumba no kugeza n'ubu ngubu barimo benshi baravuga bati twebwe rega dufite esprit panafricaniste icyo kintu bakibuke bibuke ko iriya ntambara ni ntambara Kongo iri kurwana mu byukuri n'abampatsi bihugu bitwaje karagatsiko kayikorera cy'Kigali bamenyere yuko intambara yabo ni y'abantu bakunda Afrika bose icyo ni cyambere icya kabiri gitsindagira icyo nari navuze mvuga yuko abakongomani ari abantu babarwanyi kandi bagomba kubyibuka bibari mu maraso Kongo Sophie Ingra Royaume ndagira ngo mbibutse ikintu kimwe abantu biza amateka niba ibyo mvuga atari byo bazaze banyomoze murabizi yuko hari igihugu twese tuzi kitwa Haiti mu bihugu byose byari byarazahajwe n'abagashaka buhake nicyo gihugu abacakara bakoze imyigaragambyo batsinda ubufaransa batsinda Amerika batsinda abaportugue ni gutyo igihugu cya Haiti nicyo gihugu cy'abirabura babacakara bakoze revolution niyo mpamvu muzasanga Haiti ifite umwanya wihariye mu bapanafricaniste mu byukuri intambara yabaye muri Haiti bari kwigobotora abari barabakandamije iyo bagiye kureba basanga mu bantu bakoresheje mu revolution harimo abantu bakomoka umuntu wari ukomeye cyane ye watumye binagerwaho n'abantu bari baraturutse hariya muri Kongo ubwo rero abakongomani batwumva ndagira ngo mbibutse yuko ibyo bintu biri muri genetique nibyo nahoze mvuga ntangira mvuga nti bari abantu bibesha bavuga ngo abatutsi ngo soson de guerrier ngo bazi kurwana histoire itubikiye ibintu byinshi mwere kugumya kwicisha abana b'abanyarwanda mwere kugumya kwicisha abana b'abakongomani mwere kugumya kwicisha abatutsi mu minsi ishize twabonye yuko Kabarebe yagiye kuvugira imbere y'urubyiruko abana bazi ubwenge nimushyire ubwenge ku gihe abo bantu abo bicanyi bere kugumya kubabeshya ahubwo mumenye yuko ejo hazaza muzahubakana na bagenzi banyu muzahubakana n'abahutu muzahubakana n'abatwa n'abandi bantu kubera ko turi kuvuga muri Afrika muri Kongo hari nkuko twabivuze hari ubwoko bwinshi umuntu uko ari aho ari hose agomba kunezezwa n'ubwoko bwe muri ibi bihugu turimo by'abanyamahanga mu Burusiya hano hari hafi ubwoko 200 ariko baratuye baratunze baratunganiwe kubera iki kubera ko buri wese yishimira ubwoko arimo ariko akumva yuko mu gihugu atuyemo agomba gukorana n'abandi uko Imana yamuhaye ububasha natwe rero hariya niko bigomba kugenda akarere igihugu tugomba kubiraga abana bafite ibyo bitekerezo byo kubana na bagenzi babo bata bakagomba kugenda bemye kubera ubwoko bwabo ariko bazi uko bagomba kubana n'abandi aho bari ubwoko abakibugenderaho abagishaka gucuruza genocide abagishaka kumena amagi no muri Kongo kugira ngo babone uko barya umureti nibabyibagirwe bana b'abanyarwanda bana b'abakongomani aho muri hose mwibuke yuko bavuze yo kugira ngo barye umureti bagomba kumanza bamena amagi ayo magi ni abatutsi ayo magi na rwandofone ubu ngubu mumenye ubwenge rero ibyo ngibyo ntibizongere kubaho ibyo bakoresheje mu Rwanda muri za 90 ubu ngubu ntibishobora gukora muri Kongo
kuko biragaragara yuko n'abakongomani bamaze kubivumbura iyo mitwe ni iye hasi ahubwo abantu bamenye ubwenge bakore bakoresha ubwenge bwabo bakoreshe ubukungu bwabo maze batunge batunganirwe Kongo yidevelope kandi Kongo ni yidevelopa na Afrika yose izabigiriraho inyungu murakoze kandi mugumye mugire ibihe byiza naho ubuta murakoze batumire bahire kuba mwafashe uyu mwanya kugira ngo muze kuganiriza abanyarwanda barakoze kandi abashoboye gukurikira ikiganiro n'abazagikurikira mu minsi iri imbere barakoze abanyamuryango b'urwego rw'abatsi biteme rihuza abanyarwanda namwe mukaba muri abanyamuryango nkaba nifurije buri wese umugoroba mwiza no kugira amahoro aturuka ku Mana Imana ibarinde mu gusoza nagira ngo nsabe buri wese ukurikiye ikiganiro kuba yadufasha kugira ngo amanuke hasi ikiganiro ahanditse ngo subscribe akande ku n'iryo jambo akande no kunzoge kukayogera gatoya bikurikiyeho kugira ngo azajye abona ibiganiro neza Imana ibane namwe